biravugwa ndetse bimeze nk'aho abantu benshi bayifashe nk'ukuri ngo abagore bagira amagambo menshi, amagambo yabarenze. Ibi kandi bikanajyana n'uko ngo bagira n'impuhwe nyinshi. Nibivugwa nyabona abagore beza nimuntuke cyangwa se ngo mugire ikindi mungira, ahubwo ndabagwire ko ntakibaho kidafite impamvu yacyo. Uko babivuga ayo magambo yanyu ndetse n'izo mpuhwe zanyu, hari byinshi byatumariye mu buzima bwacu. Aha ku Bakristo reka mbabwire, wenda ibintu mutaha agaciro kandi nyamara byakabihabwa agaciro cyane. Umunsi wa Pasika uze kubabera muhire kuba wizihiza. Ni Nzeyimana Evode Nzevo nk'ibisanzwe. Ni gute rero guhuza Pasika n'amagambo y'abagore cyangwa se n'impuhwe z'abagore? Kugira ngo Pasika ibe, kugira ngo Yezu azuke, nuko yabanje agapfa. Yishwe, urwo yishwe turaruzi. Mu nzira yagendagamo iyo twita inzira y'umusaraba yari arimo, yenda agenda kubitwa ajya mu manza n'izindi. Hari abagore benshi baragaba bamuri inyuma bagenda bamuririra. Aha ni za mpuhwe zabo. Hari ahantu rero wageze uwitwa Veronica. Veronica muramwumva, muri Bibiliya arimo umwe wahanaguje igitambaro cye Yezu mu maso. Kira gitambaro yamuhanaguje mu maso, Yezu yahise amusiramo ishusho ye, isura ye, isura ye iyi nyuma nyine yo mu maso. Mubyumve neza, iyo sura ye, iyo shusho ye, kugeza na kino gihe abahanga niyo bajya bakoresha kugira ngo tubone aya mashusho, tubona ya Yezu, aya izimaje za Yezu ziva kwiriya shusho Yezu yasigiye Veronica muri cya gitambaro. Nuvuga ngo iyo Veronica cyangwa abagore bagendanaga na Yezu batagenda ngo bakomeze no mu nzira y'umusaraba, noneho Veronica agira izo mpuhwe z'abagore nyine ahanagura Yezu mu maso, ngira ngo iyo shusho ntabwo tuba tuyifite. Ibyo si iby'akamaro se, izo zari impuhwe. Kandi kubera izo mpuhwe nanone nuvuga ngo barakomeje bageze aho babamye na Yezu, noneho Yezu nibwo yabonye hari umwigishwa Yezu yakundaga, hari ariho twaragiwe iki Bikira Mariya, abwira Bikira Mariya ati mubyeyi dore umwana wawe, amwereka wa mwigishwa yakundaga. Arongera abwira na wa mwisha ati nawe mwana dore nyoko. Tuba turazwe umubyeyi gutyo. Izo mpuhwe zabo babiye se zidakomeza kumuherekeza zikamugeza no ku musaraba, tuba twaramurazwe. Ntabwo ari ibyo gusa, izo mpuhwe zabo nanone zatumye amaze no gushyingurwa mu mva bamushyizemo bahora bacungira hafi ba Maria Madalena n'abandi, ndetse bazana n'imbeba bavukuye abonyine bakomeze batere ku mubiri we. Nizo mpuhwe zabo. Noneho ku munsi wa gatatu bazindukiyeyo, bagezeyo basanga imva Yezu ntago arimo, ubwoba burabica bati umwigisha wacu bahamwibye. Mu gihe bakiri aho ngaho ariko marayika wa Nyagasani yahise ababonekera ahita ababwira ati ntago Yezu yibwe, ntago Kristo yibwe, ahubwo ni muzima. Mugende mugire gute mubibwire abigishwa be. Kandi ubundi nayo zera abagore ko nyuma y'iminsi itatu azazuka bakazahurira mu Galileya. Ya magambo y'abagore rero ni shushushushushushu ati murabizi, murabizi yazutse, yazutse, yazutse. Bita bikwira iki? Mubigishwa be biragenda birasakara kubera iki? Amagambo y'abagore. Nuvuga ngo yajya kwiyereka nk'abagabo bari kuvuga ati se bamugani yazutse koko. Ubuye abagabo bajya kuzana amarojike menshi. Base uyu bimbwiye we abiza ati muri kuko na ba Thomas bababwiye ko abo yari yabonekeye babwiye Thomas ati yazutse. Thomas ati wapi? Ati kereka amaze kwibonera ndetse ibiganza bwe hamwe bamuteye imigera ndetse naho muti ku icumu mu rubavu. Ariko abagore bo kumva ijambo gusa, transmission agahita ritanga. Amagambo y'abagore rero niyo yatumye izuka rya Yezu risakara rikagera henshi henshi hasohoka. Izo mpuhwe zabo natangiye vuga n'ayo magambo yabo, murumva icyo byatumariye. Reka mbabwire ngo Pasika nziza kubayizihiza.
mbwira ngo abagore ayo magambo yanyu n'izo mpuhwe zanyu bijye biduhora uko bigira icyo bitumarira kandi igikomeye. Ciao ciao. Yarinze Imana evozevo nk'ibisanzwe, ariko nyabona izi nkuru mujye muziza no kubandi kugira ngo amabanga ahishemo tubashe kuyasangira na benshi bashoboka. Bye bye.